the New Times. Abanyarwanda icyo mbizeza nuko ikizere nagiriwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika cyo kumpa inshingano zo kuyobora ministeri. Nzakora uko nshoboye ngafatanya n'abari muri ministeri ndetse n'abandi bafatanyabikorwa kugira ngo nkuko tugire icyo dukora mu nshingano gifasha ari umuco ari siporo bikagaragara ko hari intambwe duteye. Ikintu nanga mu buzima reka mbivuge mu rwego rw'akazi gukorana n'abantu mukumvikana ibyo mukora mukabyemeranyaho ntibabikore kandi nta mpamvu ugasanga ukwiye gusubiramo inshuro nyinshi cyane ku kintu kimwe mwemeranya mwese ariko kugikora bigatinda kandi nta mpamvu. Ikindi buriya kwibaha wenda bivuze ibintu byinshi ariko nanga abantu bateye agaciro abantu batiyubaha abantu usanga ari bantu bindeba bari aho ngaho badafata icyerekezo yaba icy'ubuzima cyangwa n'icy'akazi bakora ntabwo mbikunda. Aya ntabwo nkaze umuntu usanzwe ubana n'abandi ubusabana ugira ibyo akunda ugira ibyo yanga siporo rero nayo iri mu byo nkunda nubwo atari byo nize nkaba ntaranabikozemo ariko ndayikunda. Hari siporo muri izi discipline zitandukanye hari football hari volleyball hari basketball hari netball hari handball hari imikino y'abafite ubumuga hari siporo abantu bakora banyonga amagare hari siporo zitandukanye ntabwo twavuga ko umukino w'abatwara amagare ari wo wonyine witaweho wenda nuko ari wo uyu munsi tuvuga werekanye ibintu byiza tuvuga harimo n'igikombe cyavuye mu marushanwa bavuyemo ariko icyiza kirimo gishimisha ushobora gusubiza amaso inyuma kuvuga ngo ariko ubundi bimaze igihe kingana iki kubaka ubwo bushobozi kugera aho tugira ikipe imeze gutyo byatwaye igihe kingana iki ntabwo ari igihe kirekire cyane twamaze igihe abantu babikora ariko bitari batabikora nk'umwuga batabiha umwanya wose ariko igihe gito bimaze bakora ku buryo buri professional urabona ko umusaruro ugaragara ko tutakwiye kureba gusa abanyonzi mu rwego rw'igihugu no ku rwego rw'Afurika ndetse no ku rwego rw'isi nkumva rero izo mbaraga zihari zimaze kubakwa tuzazubakiraho tuzafatanya tugaharanira ko batera indi ntambwe hanyuma ariko tukereka n'abandi kuko iyo tuvuze ngo abanyamagare ni abavugwa cyane ariko abantu bakina football umupira w'amaguru maze igihe kinini cyane hano kandi iteka usanga umuntu atavuga ko wibagiranye abantu bakora uko bashoboye wenda kugira ngo bigende neza kurusha ariko ntiturage aho dukwiye kugera ubwo rero ni ukureba ni ibihe bibazo birimo bituma umupira w'amaguru utagera ku rwego tubishakaho basketball dufite abana b'Abanyarwanda bafite igihagararo cyabafasha gukina basket harimo n'abakina hanze ariko dushobora kuba aha ngaha tutaragira benshi bashoboka. Hari athletism dufite igihugu cy'imisozi igihumbi n'ibisubizo igihumbi niba tukwiye kujya mu marushanwa y'abantu birukanka cyangwa bazamuka imisozi tugataha tutazanye ibihembo ntabwo nta bisobanuro tubifitiye kuko aho dutuye igihugu dufite kifasha ababa bashaka gukora athletism kubera imiterere yacyo umva rero hariho ibyo dufite twaheraho tukubaka tukagera kuri byinshi tutarageraho uyu munsi. Icyo twaharanira ni ukugira ngo siporo yose ishobora gukorerwa hano itere imbere ariko nituvuga ngo utere imbere ntabwo turi buvuge ngo buzacya mu gitondo ejo yateye imbere kugira ngo utere imbere hari ibyo igihugu gisabwa ariko hari n'icyo umuntu ku giti cye asabwa by'umwihariko abakinnyi bakumva ko ibintu bagiye gukora ntabwo ari kubikora kubera ko kanaka yabivuze akumva ko abikunze akumva ko abishaka akabikora kandi basketball cyangwa n'izindi discipline nk'uko nahoze nzivuga dufitemo abantu bafitemo impano bashobora kubikora neza ariko uzarora rwo tubona umuntu ari umukinnyi mwiza iyi season itaha ukamushaka ukamubura ntumubone ikibazo uko byagenze ntubibone ntabwo nzi ibibazo abantu bagenda bahura nabyo ariko bigomba kuba bihari. Icyo numva nifuza ni uko twubake ibintu birambye kandi ntitwubakire ku muntu umwe
tukavuga ngo uyu munsi dufite ikipe ariko mu myaka 5 abari muri ikipe ni baramuka bayivuyemo hari abandi bazabasimbura kandi niba basimbura bazafite ubushobozi bungana cyangwa burutu ubwo babandi bari bafite bitewe nuko bateguwe ntitujye tubikora gusa nka hari impanuka tukabitegura mbere y'iki biragoye kuvuga ngo cyo giye yo mba ndi ministre najya gukora iki ariko wabyakiriye gute birababaje birababaje kuko hariho amakosa abantu bashobora gukora batabizi abatunguye ku buryo n'ingaruka zayo zibatungura ariko harimo y'abantu bashobora kwirinda ikibazo rero cya birori cyangwa n'abandi bari bafite ikibazo nk'icyo wenda batagiye gukina uriya mukino bituruka handi kuvuga ngo ari ku cyerekezo cya sport y'u Rwanda ni kihe turashaka kuyiha iyeshusho turashaka kubakira kubuhe bushobozi iyo tuza kubitekereza muri ubwo buryo mbere nterengagije wende ibibazo byari bihari ntitwagiye kugira ikibazo nk'icyo twageze ejo bundi icyo navuga rero amakosa yarabaye n'ingaruka twarazibona icyo tudashobora kongera kubabarirwa no kugwa mu makosa nk'ayo ngayo yabaye bivuze ngo kutayagwa mu bisaba ko tuva ngo ubundi yatewe n'iki icyateye tukaturakizi murakizi namwe tukakirinda birashoboka ntabwo muri miliyoni 11 z'abanyarwanda dufite twaburamo abasore dufite urubyiruko rwinshi twaburamo abasore n'inkumi bakina kandi bagakina neza cyangwa se niba dukinishije n'abanyamahanga tukabikora dukurikije amategeko umuntu utari ubirimo ku buryo bwa buri munsi wenda hari ibyo ntazi ariko icyo nabonye ni uko ugereranije n'ibizabanje abantu baritabiriye ari benshi ubona harimo ishyaka abantu barabikora rwose babishaka harimo kuko guhiganwa kandi ngira ngo amatora none uko yagenze hamaze kugaragara uwatore kwa Miss Rwanda abantu benshi niba atari bose bagomba kuba barashimye uko byagenze ugeranije n'ibihe byahise kandi iyo uroye n'ibibazo bagiye babaza wenda ibyo umuntu yabonye byagarukaga ku gihugu ukabona ko koko umuntu uri muri ariya marushanwa akwiye kumenya igihugu cye akumva icyo akwiye kugikorera igihe yababaye Miss cyangwa atanamubaye ndibaza ko amasomo bahawe ari icyo azabamara no mu buzima busanzwe amarushanwa rero navuga ko yagenze neza kuko abayateguye twageze ku musaruro warabonetse Miss yarabonetse uyu munsi turamufite Miss Rwanda 2015 ntabwo ntekereza ko nakubwira ngo kuko ubu iminisiteri ifite gahunda y'ibikorwa y'umwaka ifite imihigo y'umwaka turimo hari strategic plan ntabwo uyu munsi ndi bugende ngo nzane ibindi bishya hari ibyo ngibyo bihari byemewe abantu barimo gukoreraho icyo naharanira ni uko ibyo ngibyo minisiteri yiyemeje muri uyu mwaka turimo tubikora kandi tukabigeraho noneho long term tukareba siporo z'umwihariko tukavuga ngo siporo dukwiye kubakira ku mpano abanyarwanda bafite tukubakira ku banyarwanda kandi tukabihera hakiri kare tukagira uruhererekane ntibijye bigira igihe bisa nk'aho siporo yavuyeho bikaba uruhererekane dushobora kuba dufite uyu munsi abantu bumva u Rwanda kirazira indangagaciro ubundi umunyarwanda wa kera yabaga aho atya yakoraga ibi ariko undi akaba bisoma kuri Google cyangwa akabiraho kuri TV cyangwa akabona ibindi bitari ibyo ngibyo tukaba tutagize icyo dukora dushobora kuzagira abantu bitwa abanyarwanda ariko batagira aho bahurira na za ndangagaciro n'umuco bisaba ko rero umuco dufatanya kubungabunga abantu bakamenya n'ibiki biri mu muco wacu ibyiza birimo tutagomba gutatira noneho n'ibirimo bitanoze dushobora gusimbuza ibyo tuvana ahandi bona twatugira akamaro tukabizana